Kuri ndugije twavuganye yango ibyanjye tumaze kubimenyerana ntabwo ndi buvuge cyane gusa turageza dusohoza ibyo twavuganye rero iyi ni fani bizi nagira ngo ibibwirire mihigo n'imihigo ubona babwiye abantu ko nta migani nta bisakuzo mujanga ni ukubabwira ngo nimutsinda uzabagira ikimasa cyangwa nzabaga muraho neza nkuko ngira ngo perezida duhaye umwanya ntabwo turi buvuge byinshi icya mbere ni ukubashimira kuko uyu munsi muri abakinnyi bacu kandi beza badushimisha kandi dukunda icya kabiri ni no kubagezaho ubutumwa nkuko yari twe twabimusabye kugira ngo tubereke ko tubari inyuma nk'abafana nkuko mubabona bose hirya no hino bari inyuma ndetse n'abayobozi bacu namwe mu bakinnyi harimo benshi b'abafana bakaba n'abakinnyi ni ukongera ngo kuri uriya munsi wo kuwa gatandatu twibuka ko nibura amateka ahinduka twibuka cyangwa se kwa kuhora twumva ngo APR ihore dutsinde kangahe kabiri gatatu kane gatanu ibyo bintu rwose mudufashe icyo mukeneye ngira ngo ntabwo mwakibura muramutse mukiburiye hano imbere ariko ntimushobora kurenga hano inyuma niyo byanarenga ntibyarenga hari inyuma ntibyanarenga kino gihugu cyacu kuko dufite byinshi kandi byose dushoboye icyo tubasaba ni kimwe rero nuko iriya kipe twatanze kuvuka ihagararira aho ngaho kudusuzugura sibyo mudufashe iriya kipe turi bakuru bayo ariko mudufashe ntiyongere kudusuzugura tubereke ko natwe dushoboye tubereke ko turi kipe nziza dufite abakinnyi beza abatoza beza ubuyobozi bwiza abafana beza byose hamwe ndetereza kutuzabishobora rero nkatwe hano nka fan benzi urwego ruhare garire za fan club zo za Rayon Sports twiyemeje ko kuri uriya mukino nimuramuka mutsinze twe twabageneye ko tuzabaha miliyoni imwe n'igice kuri iriya match yose miliyoni imwe n'igice rwose tuzayibaha nimunabyifuza kwa gatanu muzaba muraranye ka avance nimutabyifuza muzafatire yose ari imbumbe kandi tuzabaha kashi ntabwo tuzabaha sheke cyangwa se tubabwire ngo tuzabatumaho undi muntu sibyo turabashimira cyane kandi muzadufashe niwe perezida wa dopuro w'inaje hanyuma ubwo reka mureke ababwira abo yazanye nabo icyo nzi cyo ari kumwe na perezida kandi agaciro tubaha gashingira ku byishimo mu gihugu sibyo kandi kugira ngo mwishime hari icyo bisaba sibyo kandi mu cyo bisaba kugira ngo mwishime habamo na motivasiyo yaba iy'amagambo ariko nzi ko iba idahagije keya nk'uku twaberetse ko tubitayeho ariko ntabwo byaba bihagije sibyo muba mushaka ko na hano habyimba uko bimeze niyo mpamvu rero uyu munsi nka de Bruyne irimo aba bantu bose bangana gutya twavuga ngo reka natwe tuze dushingiye ku byo abandi banyuze hano imbere yanyu bagiye babemerera natwe tugire icyo dukora yenda mbere y'uko ngira icyo mbivugaho ndashaka kubereka abo turi kumwe ikigega sinisaba nabyumvise mu ntebe ubwo rero hejuru y'iby'abandi babemereye hejuru y'ibyo fanibezi bemereye kandi natwe turi abanyamuryango bayo twashatse gukora umwihariko nka de Bruyne impamvu ni uko uyu mukino impamvu twese twaretse ibyo turimo cyangwa mukaba mwabonye abashyitsi benshi mutajyaga mubona ni uko uyu mukino ufite ikintu kinini cyane uvuze kuri twebwe kuri twebwe uyu mukino ni finale nituwutsinda ubwo biba bitweretse ko tukiri muri kuruse y'igikombe ibindi nta nicyo nshaka kurenzaho nyine ndashaka ko tuwutsinda ni nayo mpamvu turimo ni uko ikindi kitari ugutsinda tudashaka kucyumva no kukivuga nta nicyo nzi ko kinabaho set fasi kuri iyi nshuro turashaka rero ko muduha ibyishimo icyo nzi cyo namwe muba mubyifuza kuko nyambibonye iyo dutsinzwe bamwe bananirwa kuva mu kibuga ndabizi tugabana defense tukagabana n'ibyishimo niyo mpamvu rero uyu munsi twashatse kugira uruhare mu byishimo byanyu nka de Bruyne twabageneye
kigega mvuga ngahe bakwasa kugira ngo nimabuja ku bintu by'amafaranga so nagira ngo tubabwiye ko twemeye prime y'amafaranga 200,000 Abbas, How much is it? Sajat umuyobozi wa MK Card nawe uri ku myitozo isa ni nitegura umukino ari nayo twavuga ko ariyo ya nyuma itegura abakinnyi neza muri rusange ku bwanyu nk'umuryango wa sport mwitegute no mukino wa PL umukino wa PL wo kuri wa gatatu tariki 20 zo kwa kane twiteguye neza cyane twifuza yuko Rayon Sport izaha isomo APR ikayihisomo rya ruhago
kuri ya tariki ya 20 tugatsinda APR ibitego itigize itsindwa. Ngiye ku bwanje nagira APR inama yo kuzagira ubwoba ikigumira mu rugo tukayitera forfait kuko kuzaza izatsindwa byinshi birenze ibyo ngibyo. Nuko twiteguye. Rwane rwanyu muri kuganiriza abakinnyi we ku bwanyu abantu basa naho muri komite cyangwa se mu hafi na equipe kintu cya motivation musa no mwahaye abakinnyi kugira ngo zitwa neza niki? Motivation ni byinshi tubategura, turabategura mu mutwe, turabategura kugira morale, turabaha morale, turabaha hafi, ariko by'umwihariko njya mbwira abantu nega burya ikigaye nta rugo ruhahira urundi, tugomba gufata aba bakinnyi tukumva ko bari ku murimo, umurimo rero ujyana na contrepartie, niyo mpamvu twabemereye amaprime anyuranye, ndetse amaprime akakanya nari ndimo kubara nkabona yagera kuri miliyoni 7 cyangwa 8 azahabwa abakinnyi bamaze gutsindira ya match, ayo mafaranga akazaba yabo n'imiryango yabo bakazaba ishimamo bakazumva yuko gutsindira Rayon Sports APR hari ubu tumwe bukomeye tuba turimo gutanga kandi nabo bubagiraho ingaruka nziza. Hanyuma tugaruka ku gikorwa cya MK Card gikorwa hanini gisa naho ari urugendo rwo kugira ngo ikipe Rayon Sports izabashe kwibonera stade yayo kugeza ubu ngubu tuvuga ko igikorwa kigeze hehe update. Murakoze cyane, iki gikorwa ni igikorwa dushaka yuko Rayon Sports izabonamo inyungu nyinshi cyane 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 icishe mu bafana bayo, ariko by'umwihariko nkanabwira n'andi ma equipe yuko ari igikorwa n'andi ma equipe yose yareberaho akaza tugakorana nayo tukayegeranya inkunga bicishijwe mu bafana mu makonsumasiyo bakora. Akakanya rero nkuko wari ubimbajije igikorwa kirimo kugenda neza, turi muri fase yo kwandika abantu gufata imyirondoro yabo kugira ngo tubakore amakarita digitali y'ikoranabuhanga, ayo makarita nayo bakazajya bayakoresha bazajya bakonsomera hirya no hino, ndetse bakazajya banayakoresha mu kwinjira kuri za stade ku mikino inyuranye ku ma equipe tuzaba twabyumvikanyeho. So iburaka kanya tumaze kuzunguruka, turi mu mujyi wa Kigali, twagiye Kayonza, Ngoma, twagiye Rwamagana, twagiye Gicumbi, twagiye Ruhango, aho hose tumaze kwandika abantu, ariko igikorwa cyo kwandika cyacyakomeza, ndetse navuga yuko kimaze kurenga ibyo twatekerezaga kuko tumaze kwandika abantu barenga 12,000, 13,000 bafite ibinyabiziga n'abatabifite, ariko abenshi n'abafite ibinyabiziga. Nkavuga rero ngo ibyo twatekerezaga deja tutaragera kure cyane tumaze kubibona kandi turabibona ko birimo gutera imbere. Ikindi nabwira abantu nuko mu minsi mike cyane nyuma y'iyi match tuzabatangariza aho bazatangira gukoresha izo kadi tumaze kuzibaha, tukabatangariza rero aba partenaire tuzakorana nabo baracyari ibanga kubwo contract uko twabyumvikanye, ariko ni turonchinga tuzabibabwira kandi bizaba nyuma ya match mu minsi mike cyane.